Ibihe byiza kuri mwe inshuti z'akadasohoka za Imbaduko TV, amahoro y'Imana n'abane namwe. Tugeze muri wa mwanya mukunda muri benshi, aho tubacira imigani ibahugura ikanabasusurutsa. Imigani ivuga ku nyamaswa zo mu ishyamba, izo mu ngo, inyoni zo mu kirere, ndetse n'ivuga ku bantu. Nge ugiye kubacira umugani w'uyu munsi ndi Jean Claude Mbarushimana, ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragera. Rekanze mbacira umugani, babambuza umugani, nuzavika ntarange azasanga ubukombe bw'umugani buziritse ku muganda w'inzu. Ubusa bwaritse ku manga, umuyagura bwarurira, uruvuru ruravugiriza agaca karacuranga nyina musambi sabagira inanga. Harabaye ntihakabe, harapfuye ntihagapfe, hapfuye imbwa n'imbeba, hasigara inka n'ingoma, kera habayeho. Icyo tubasaba mwe mukidukurikira aka kanya ni ugukanda subscribe, like na share, ubundi ibiganiro Imbaduko TV ibategurira bikajya bibagiraho nta nkomyi. Uyu munsi rero twabateguriye kubacira umugani wa Umugani wa Nyangufi n'abakuru be, igice cya gatanu kugera ku gice cya karindwi. Nyuma yuko tubaciriye uyu mugani kuva ku gice cya mbere kugera ku gice cya kane, reka tukomeze kudususurutsa tunakuramo inama zitandukanye zidufasha mu buzima. Nyamurya abana yari afite abana barindwi b'abakobwa bakiri bato kandi bakaba beza cyane. Bari bishishe rwose kandi nta mugayo, kuko nabo batungwaga n'inyama mbisi nka se. Ariko bari bafite amaso matoya y'ikijuju kandi yibumbabumbye, izuru rirerire n'amenyo y'inyinya asongoye cyane. Bari bataramenya iby'ubugome, ariko wabonaga bari mu nzira zabyo, kuko bari bamaze kumenya kuruma abana bato bakabanyunyuza amaraso. Igihe Nyangufi n'abakuru be bazaga gusaba icumbi, abo bakobwa ba Nyamurya abana bari babaryamishije kare, kandi bose bari ku gitanda kimwe kinini. Buri mwana yari atamirije ikamba rya zahabu mu mutwe. Muri icyo cyumba harimo igitanda kingana n'icy'abo bakobwa bari baryamyeho, maze wa mugore aba ari cyo aryamishaho abo bahungu, maze ajya kuryama. Nyangufi ariko akinjira muri icyo cyumba, yari yarabutswe ayo makamba ya zahabu abo bakobwa ba Nyamurya abana bari batamirije, aho bari baryamye aho ku gitanda. Yamaze kubona nyina w'abo bana amaze gusohoka, atangira kwibuka amagambo cya kibuga cyahoze kimubwira kitararyama, no gutekereza uburyo yakwirwanaho akarokora n'abakuru be. Araturama bishyira kera, bigeze aho aza kwibaza ati none cya cyago cyaza kwicuza impamvu yatumye kitatwica nimugoroba, maze bigatuma kiza kutwica mu gicuku. Yewe, habe mfe gukora iyo bwabaga. Nyangufi ahengera igicuku kinishye, bose bamaze gusinzira, abyuka buhoro, afata utugofero twa bakuru be nake, agenda yomboka no ku gitanda cya ba bakobwa ba Nyamurya abana, abakuramo ya makamba ya zahabu, maze ayasimbuza twa tugofero. Arahindukira ya makamba ayatamiriza bakuru be, nawe yitamiriza irindi. Ibyo yabikoraga agira ngo Nyamurya abana naramukaje gukora ishyano muri iryo joro, aze kwitiranya abakobwa n'abahungu. Nyangufi arangije araryama, asigara ategereje uko biza kugenda. Uko yabikenze reka bizabe byo koko. Byamaze kugera mu gicuku gishyira inkoko, Nyamurya abana arakanguka, atangira kwicuza icyatumye araranye umurimo yashoboraga gukora uwo munsi. Niko guhubuka ku buriri, afata cya gikota cye, ati havi njye gusura twatwo ntazi. Kwica umwe kandi byantinza, ikiruta nuko nabiciye icyarimwe. Ngahera ku wa mbere nkageza ku wa nyuma, ntatishiye inkota yanjye mutantekereza. Nuko aboneza mu cyumba cya ba bakobwa be, ariko agenda kabakaba kuko hatabonaga. Maze ahumira kuri ba bahungu uko bagasinziriye, uretse Nyangufi kubera ubwoba yari afite, kuko yatekerezaga ko ikirura gishobora kubica. Nyamurya abana akorakuye ku mitwe yabo, asanga hari ya makamba ya zahabu. Niko kuvuga ati nari ndikoze, yewe ejo naranyoye koko. Arakomeza
ageze kuri baba kobwa be akorakora ku mitwe yabo asanga bambara utugofero twa baba hungu niko kwirya cyara ati bwa busanga ubu hano kandi nta wundi mwanya mfite yo kubuhwanya utaruye urya kuraranya umurimo washoboraga gukora uwo munsi ni ubupfu kandi ngukinda mu nturo ukahamburirwa cyanya kwihekura gikora uko umutima wacyo kibwirije ishyano kirarikora cyadukira ba bakobwa bacyo kibaciramo kabiri icyarimwe kihekura kizi ngo ni bene muntu kishe kubera uwo murimo kimaze gukora gisubira ku buriri kishimye cyane kiraryama kirasinzira nyangufi yumvise ko cya kinyagwa gitangiye kugona akangura bakuru be arababwira ati nimubyutse vuba duhunge mwokanyagwana cyono nimwambare vuba maze munkurikire ubwo ariko bari bataramenya ibyabaye kuko nyangufi yabibatekerereje bageze mu nzira bahunga basubutse buhoro buhoro bageze ku rugo bararusimbuka bagenda biruka ijoro ryose batazi iyo bajya aho nyamurya abana akangukiye acenga umugore we ati byuka ujye kwambika bwa bwo ntazi bw'ejo nimugoroba umugore atangazwa n'izo mbabazi z'umugabo aho yabereye akeka ko mubwira kujya kwambika ba bana koko naho aramubwira kujya kubabaga no gutunganya inyama kugira ngo abone uko aziteka neza ugahera ko abyuka ageze aho abakobwa be bari baryamye akubitwa n'inkuba asanze intumbi zabo zigaramye mu mivu y'amaraso niko kuvugana agahinda kenshi n'umubabaro ati cyampekuye cyokagwa ku gasi nari nzi ko inda yacu izarikora ako kanya ati umutwe asa n'ufashwe n'ibisazi yikubita hasi araraba asa n'uwaciye rwose nyamurya abana aho yasigaye aza gutekereza ati reka nanjye mbyuke njye gufasha umugore bitaza kumurushya bigafata igihe kirekire aho nyamurya abana yari ashyize mu gaciro kuko n'ubundi bene iyo mirimo itagenewe abagore nuko aboneza muri cya cyumba bakubita amaso intumbi za ba bakobwa be n'umugore we wari urambaraye mu kiziba cy'amaraso na warumirwa icumu riramwica abura icyo avuga nuko yifata ku munwa ariyumvira bigeze aho aravuga ati naraye ndikoze ubonye bya bikenya bitumye nikora mu nda barabeshya kereka nihoreye kandi si kera ni muri aka kanya ahera ko asukira umugore w'amazi akomeza gutaratamba ashaka uburyo yamuhembura amaze guhembuka aramubwira ati ndangira vuba aho za nkweto zanjye karima amaguru ziherereye njye gufata ba bagome batumye nihekura zari inkweto z'ubugeni nyamurya abana yateraga intambwe imwe gusa azambaye akabagenzi nka kilometero 30 icyo akurikiye akagifata bidateye kabiri nuko akurikira ba bana yiruka cyane arenga imisozi asingira indi ataramenya akarere barengeyemo bigeze aho aza kubona inzira banyuzemo ubwo ariko bakaba babura akanya gato ngo bagere iwabo ba bana ngo bakebuke inyuma babona cya gisimba kiriruka kibakurikiye kirukaga gitera ibitambwe birebire kigasimbuka imisozi n'imisozi mu kanya gato babona kimaze kubotsa igitutu sinzi uko nyangufi yarabutswe isenga maze ayicokamo n'abakuru be nyamurya abana aza kugira kuri yasenga amaze kunanirwa cyane kubera urugendo n'inzara nyinshi kuko yari yavuye muhira atariye nuko ayicara hejuru ngo aruhuke bigeze aho araryama ariko atazi ko ba bana barimo kubera umunaniro yari afite asinziriraho ndetse aragona cyane ba bana bumvise umugono bagira ubwoba bwinshi mbese bibabera nk'igihe nyamurya abana yari abari hejuru afashe rwa rukota rwe agiye kubasogota nyangufi ariko ntiyagira ubwoba ahubwo asohoka buhoro agira ngo arebe icyo kintu asanga ni cya kirura cyahasinziriye nuko asubira inyuma ubwo maze abwira abakuru be ati cya kinyagwa nicyo cyasinziriye hano hejuru none nimuhunge vuba mujye muhira dore ni hafi muri bwigezeyo njyewe munyihorere ndaza nyuma muntahiriza ababyeyi ubabwire ko nsigaye inyuma kandi ndaje aka kanya
bakuru be bemera iyo nama basohoka muri yasenga buhoro berekeza imuhira. Bakimara kugenda, Nyangufu aromboka yegeranya murya abana afata cya gikota arakimududubiza inkumbi ayigarikaho. Nuko afata bya bikweto arabyambara. Nubwo byari binini bwose bimuruta, yamaze kubishyira mu turenge twe, asanga n'inkweto zimukwiriye rwose, wagira ngo niwe zakorewe. Uwambaraga izo nkweto wese yasangaga zihuje n'ibirenge bye, kandi yatambuka rimwe akabagenze nk'ibirometero 30. Nuko umwana w'umuhungu aho gukomeza ajya iwabo arakinirana abonezi yo kwa nyamuryabana. Agezeyo asanga mukanya muryabana iruhande rwa za ntumbi z'abakobwa be, amarira yamushizemo. Niko kumubwira ati, ntabyo umugabo wawe musize mu mazi abira. Nsize abajura bamaze kumufata, kandi barahiye ngo natabaha imari yose afite baramwica nta kabuza. Namuhingutseho bamaze gufata inkota bagiye kuyimutikura, nibwo ndabutswe maze abasaba imbabazi akanya gato, ababwira ko agiye kuntuma ibyo bashaka byose. Nuko ndamwegera maze arambwira ati, genda umbwirire ab'iwanjye bakumpere zahabu yose nacuruzaga n'amafaranga yose babitse kugira ngo mbashe kwigura, kandi ntibakuremo na rimwe, kuko nanone banyica ntabonye umubare banciye. Aranyihanangiriza ati, nawe uri umugabo ukora uko ushoboye, kandi ntirirwe mvuga menshi, urareba nawe uko nsize aha ngaha. Niko kumiza inkweto ze kugira ngo ugereho vuba, kandi utaza kunyita umubeshyi. Ubwo nanjye ntera ko nshyira nzira, dore amaguru nayo. Umugore akuka umutima maze atangira kwivugisha afite agahinda kenshi ati, ni ishyano mbonye, ngiye kubura intama n'ibyuma, nabuze abana banjye, none n'umugabo ndamubuze. Nyangufu yari yihinduranyije rwose, kandi niyo atabigira uwo mugore ntiyari kumumenya, kuko igihe yamucumbikiraga hari nijoro cyane ntiyashoboraga kumwitegereza neza. Nuko mukanya murya abana arundumura zahabu n'ibifaranga bitagira ingano aha Nyangufu. Nyamurya abana yari akize koko, umwana w'umuhungu abirunga mu isanduku ye maze arikorera aboneza ajya iwabo. Umugore asigara yibwira ati, nibigende aho kubura umugabo wanjye nk'uko nabuze abana banjye amanzaganye. Nyangufu ahingutse iwabo bamwakirana ibyishimo byinshi, nk'uko abashyikiriza umunyago yari atahanye, maze yashyira icyumweru kizima ababyeyi be n'abakuru be bari mu minsi mikuru y'ibyishimo bari bafite. Nuko Nyangufu akiza umuryango wacyo. Nyangufu yari azi ubwenge bwinshi, akamenya no guteganya cyane, kandi ntiyibagirwe gushimira uwamugiriye neza. Yageze mu nzira avuye kwa nyamurya abana aratekereza ati, ibi bintu mbitunze njyenyine cyangwa se bikiharirwa n'umuryango wanjye gusa, naba mpemutse cyane. Nibagiwe kwitura uriya mubyeyi ubuntu n'ineza yatugiriye, Imana yangaya rwose n'abantu bakanyita umuhemu. Nuko afata ya mafaranga ayacamo imigabane 3, amwe ayabika ahantu biherereye, ayandi ayaguramo amasamba 2 meza kandi manini, ayanda ya hiwabo. Ibyo byose abikora ntawe bimubwirije kandi nta n'umwe ubizi. Nyangufu rimwe na rimwe bakajya bamuhura ntibamenye aho yagiye, naho ari muri ya masambu arubakisha amazu, ari nako ahingishamo imyaka y'amoko yose. Byose bimaze gutungana, ashaka inzoga ajya kureba mukanya murya abana. Agezeyo asanga yaramerewe nabi cyane kubera umubabaro n'agahinda kenshi yari yaragize gupfushurwa wenyine, akagira no gupfakarira muri iryo shyamba mu ikoraniro ry'inyamaswa z'amoko yose, asigaye atakigira kivurira. Yari asigaye yicuza icyamuteye kwemera gushaka mu nyamaswa, yifuza icyahamukura kikamugeza mu bantu. Nuko Nyangufu akihagera aramusuhuza, undi amusubizanya impuhwe zivanze n'agahinda, ariko ntiyamenya Nyangufu na gato. Yabaye akimubona aribwira ati, ubanza uyu yaba uwo mu muryango wanjye, waba waramenye ibyago nagize, none akabaje kundeba. Byose bimubera urujijo kuko yari yaravuye iwabo akiri muto cyane.
ntibyatinda Nyangufi aza kumwibwira neza nuko amutekerereza ibyamubayeho byose na bakuru be ukuntu umubyeyi yabagiriye neza akabacumbikira n'ibyaje kuba byose aho umugabo we atahukiye aza kugeza ku rupfu rw'umugabo we no ku byo yari atunze ati byose nabigiriye kugira ngo nihimure kuri cya gisimba nyamurya abana mbone nuko nzagukura mu nyamaswa zo muri iri shyamba maze nkagusubiza mu bantu Nyangufi arakomeza ati burya nabonye kumerewe nibuka ya magambo ya cya gitindi cyakubwiraga gishaka kukubya mbona ko maherezo nawe kitazatuma ubaho niko gukora uko nshoboye kose kugira ngo ngukize nuko Nyangufi akomeza kumvisha umugore ko kutaba mu bantu ari byo byamuteye kugira ibyo byago byose agiye kurangiza ati none ikinzanye hano mubyeyi nuko gusura kugusaba n'imbabazi kuko ibyakubayeho byose ari njyewe byakomotseho no kugushimira ineza yose watugiriye hamwe n'abakuru banjye nubwo ndashobora kukwibagiza umubabaro ufite ngaruwe hano no kugira ngo nibura ngerageze kukwereka kutasigaye wenyine muri ako kanya amuhereza imyambaro atakiye imyambaro mubyeyi ejo hatazagira ugukina ku mubyimba asanzwe utagira icyo kwikinga nuko mu kanya murya abana yakirana ubwuzu iyo myambaro maze amara umwanya yitegereza Nyangufi bwari ubwa mbere abonye umugira neza nk'uwo kandi nta n'undi wari waraje aho kuva aho yagiriye ibyo byago byose ubwo Nyangufi yungamo ati ikindi kikwereka kutari wenyine nuko ntari bugusige muri iri shyamba ndashaka kukujyana iwacu nkakwereka ababyeyi banjye nkagusaba ko mwakwibanira maze ukava mu nyamaswa ukajya mu bantu umugore abanza gushidikanya yibwira ati uyu muntu waje ari simusiga aho ntashaka kumbera nka mbere umva ko ari we wanyiciye umugabo agakubitiraho no kuntwara imari yari kuzamfasha muri aka kaga mana yanjye se nanjye arashaka kunyica akomeza gutekereza yibaza ukuntu akwiye kubigenza ubwo ariko Nyangufi niko akomeza kumwinginga amubwira ko nta kindi ashaka kitari ukuzamugirira akamaro aho bigeze umugore aza kwibaza asanga nanone naguma muri iryo shyamba wenyine azarushaho kumererwa nabi niko kubwira Nyangufi ati hugi tugende mwana wanjye numpinde kuzamfata uko ushaka n'ubundi ntacyo nari nteze kwimarira Nyangufi aramusubiza ati humura rwose ntacyo uzaba sinaro tumererwa nabi nkiriho kandi ari wowe watumye ndusimbuka nuko bafata inzira Nyangufi ajya imbere baragenda no kwasa ahageze abereka umubyeyi wabagiriye akamaro katagereranywa arangije abwira nyina ati uyu nguyu umugereranya nawe maze icyo ngusaba nuko mwazabana nk'inshuti mukazatandukanywa n'urupfu gusa abwira na bakuru be ati uyu nguyu tuzakomeza kumwubaha nk'uko twubaha mama watubyaye ahera ko abwira ababyeyi be na mukanya murya abana ati nimuze njye kubereka aho mukwiye kuba heza abajya imbere maze abereka ya masambu n'amazu yubatsemo n'imyaka yose yahingishijemo abahana ya mafaranga yari yarabitse umuryango wa Nyangufi ujya mu isambu imwe mukanya murya abana nawe ajya mu yindi nuko bose barishima cyane baranezerwa kandi babana kivandimwe n'Imana ibaha kumererwa neza sinjye wahera hahera umugani mwakoze cyane kudukurikira nshuti z'akadasohoka za Imbaduko TV aha niho umugani wa Nyangufi n'abakuru be urangiriye ni umugani ugizwe n'ibice birindwi ubwa mbere twari twabagejejeho kuva ku gice cya mbere kugera ku gice cya kane ubu nabwo tubagejejeho kuva ku gice cya gatanu kugera ku gice cya karindwi icyo tubasaba mwebwe niba iki ngiki cyacyo kiganiro cya mbere ukurikiye kuri Imbaduko TV reba ahantu hari akantu gatukura ukande subscribe kugira ngo ibiganiro byiza tubategurira bijye bihita bikugeraho nta nkomyi.